Ya nibyo koko ya tuvuyemo ngira ngo na felicita Rayon Sport koko ishobye kubona iyo qualification birumvikana twege turababaye kuko ntago tugeze ku ntego zacu kandi ngira ngo twaye twariyemeje ko byibuze twakomeza guhatana mu gikombe cy'amahoro kuko shampiyona byo biragaragara ko wenda turi kure ya yo gutwara igikombe bitewe n'umwanya turiho nese na monota dufite n'abaturi imbere so ngira ngo niyo yari chance yacu no twa dusangaho dushize imbaraga ariko nanone ntabwo twakinaga twenyine navuga rero ko turatsinzwe twaye disqualifié ngira ngo no gutegura jejo azaza abirumvikana umwaka wanje wa mbere muri Police FC birumvikana ko hari byinshi munabagomba kubaka byinshi munabagomba kubanza kureba aho byapfiraga impamvu ekipe mu byukuri da performing neza ngira ngo rero turacyari mu nzira nziza nibyo twifuzaga gukomeza byanashobokaga ko dukomeza ariko uburyo wenda twitwaye muri match ya mbere nibyo bisubaye nk'aho bidetermina qualification ya Rayon Sport kuko batsinze ibitego byinshi hanze uyu munsi rero birumvikana ko bagomba gukina n'iminota yari imibare myinshi kuri bo twebwe nta yandi mahitamo twagomba gutsinda navuga rero ko nk'uko warumbajije hejuru ni byinshi tugomba gukosora ni byinshi tugomba kureba kugira ngo ekipe wenda sezo itaha izashobore kugera ku nshingano no kuri objectifs zayo ya nibyo urebye ukuntu twatangiye match ngira ngo twatangiye neza nitwe twatangiye tubona uburyo bwa mbere mpira Savi akasimbere izamu hanyuma muhajiri asa nk'aho wikanze umukubita aho azamu kurenga igiti kurenga izamu urebye uburyo twakinaga kubaka tuva inyuma dushaka amasolisiyo mu mpande amasantre dushaka ndetse n'ubyo twagera imbere y'izamu twari beza kurusha Rayon Sport twabonye uburyo bwinshi ngira ngo n'amakonas twabonye yari menshi cyane par rapport ya Rayon Sport amakufa twabonye yari menshi cyane par rapport ya Rayon Sport ngira ngo rero twari twatangiye neza umukino ngira ngo iyo urambira muhajiri uza kujyamo ngira ngo byari kuba byahinduye match nanone ngira ngo byaratubayeho kuri match ya y'Imuhanga aho yagomba nanone gushyira umupira mu izamu wenda bikatugarura umukino hakiri kare ngira ngo rero twakomeje gukina no gushakisha uburyo birumvikana Rayon Sport iza kubona uburyo iradutsinda hanyuma natwe dushaka nanone uburyo twashaka kongera kwishyura umupira mu izamu hagira ahaye Mugisha Didier imbere y'izamu kontrole nziza ariko nanone yawute ngira ngo ntiwamwemere kujya mu izamu uhura na boneri awukuramo ngira ngo nawe yari okazion nziza twashobora kuba twagaruka mu mukino se navuga rero ko uyu munsi mu by'ukuri twari ekipe nziza twamiritaga gutsinda twari twifitiye icyizere twumvaga ko ibitego bibiri ku busa bishoboka kandi ngira ngo uburyo twakinaga icyizere twari twifitiye ishaka twari dufite byagaragara ko byashoboka ariko birumvikana yo kina na ekipe ifite ama individualite nka Onana Ruvumbu ngira ngo wabona nk'igitego na yatsinze ni qualité individuelle ngira ngo navuga rero ko amahirwe atabaye ku munsi kuri twebwe kuri uyu munsi nanone tukafelicita Rayon Sport ko byashoboye kubikora neza hanyuma kuri ku mvune za Hesbo na Oze ngira ngo zo nibyo koko ntabwo twari tubafite ariko nanone ntabwo umuntu yabigira urwitwazo kuko dufite efektif ashobora kuba muntu yayituna igakina na pasi yararwaye birumvikana ko nawe uyu munsi ntiyashoboye kuboneka ariko ngira ngo abakinnyi mu myanya yabo ntacyo batatanze bitwaye neza cyane nta nubwo byari byoroshye kureba kumenya ko absence yabo bakinnyi ihari gusa birumvikana dutsinzwe nka ekipe ntabwo dutsinzwe kubera ko harimo umukinnyi utari urimo hari umukinnyi wari urwaye ngira ngo n'abari bahari n'abakinnyi beza kandi bagerageje ibishoboka byose.